management mwaramutse ho Jado. Mwaramutse ho Jonathan. Muri weekend ishize hari umukino wahuje APR FC na Rayon Sport, ariko ibyo si yo tushe yacu. Icyo tuganira ni ukureba uyu muvundo wavutse kuri stade uhuzwa gute no muteguro n'ibyari byitezwe kuba mu gikorwa nk'iki. Urakoze Jonathan, reka mbanze nsuhuze na Scovia na Marshal Dore ntago uri wenyine. Turiho ni ikiganiro cyawe wenyine. Urakoze. Umuvundo rero, umuvundo kuri stade muri sports event management. Numvise ko moza cyane kuri sports management. Yego. Ubundi nicyo kintu cyo kwitegura mbere kurenza uko wakwitegura ko nta muvundo uri bubeho. Utegura evenoma ya sport yo ku rwego rungana kuriya, ugomba kwitegura ko umuvundo uri buze kubaho. Umuvundo na sport ntago bitana. Yego. Kuko ni icya mbere rwose. Ari nacyo kintu cya mbere kivuga ngo nta byacitse hari. Umuvundo na sport ntago bitana. Ariko noneho ibyo iwacu hariya byari special, kuko hari ibintu bitatu nifuza ko abantu bataza kwirengagiza kandi bisobanura neza ibyabaye Remera kuri uyu wa gatandatu. Icya mbere, kuva u Rwanda rwahangwa na Gihanga, ni ubwa mbere u Rwanda rutunze stade aho abantu 45,000 bishobora kwinjiramo. Yego. Kuza kumbwira ko iyo mini mishya itari buze gutera amabavu rero byo ntibishoboka. Stade nini twari twagatunze kugeza amagingo ayo ngayo niyo y'amahoro yakiraga hagati y'2023 bakabya bakaba 28,030 ubwo harya hasi huzuye. Buri umwe wese mu bushinzi iyo organisation y'evenoma apfa kuba ari umunyarwanda hano imbere iwacu mu Rwanda ni bishya. Yego. Ikintu cyagaragaye rero kuri uyu wa gatandatu, buri umwe yanyuzuwe ku rwego rwe. Buri umwe yanyuzuwe ku rwego rwe. Ari uyubaka mu mutwe w'ibyo yari yiteguye bigombe kuba hari ibindi ari buze gutekereza nyuma y'iriya venoma. Ari usanzwe yakira imbaga yaje muri stade bibe ngombwa akaza gutekereza kabiri. Ari usanzwe ari muri e-ticketing, ibijyanye n'amatike, abajyanye n'amatike kuri internet, kwinjiza abantu, nawe ari buze kugira ibyo abona bitazashoboka mu minsi iri imbere. Ariko by'umwihariko ari umuturage ufite imyumvire ya football ya hano iwacu mu Rwanda. Imyumvire ya football ya hano iwacu mu Rwanda ni yuko ari uwaguze itike mva ko bimuha uburenganzira bw'uko iminota 5 mbere y'uko arbitre ahuha ifirimbi itangiza umukino, wumva aribwo yahaguruka iwe akajya kuri stade. Ubundi bikwiye ni ibihe? Ntago ari byo urumva. Nuko bavuga evenoma ubundi hari n'izijya ziba hano iwacu mu Rwanda bakakubwira ko stade bayifunga amasaha 2 mbere y'itangira ry'umukino. Yego. Abitse muri stade nkiriya rwose simbona uburyo iriya stade tuzajya tuyijyamo idafunze byiburi saha imwe mbere yo gutangira kumukino. Hakaba n'ikindi gice rero kijya kibaho cyako umuntu yumva ko ubundi buryo bwakoreshwaga, buriya buryo bwakoreshejwe mu kwinjira muri stade bwa company ya bariya ba e-ticket. Yego. Ubundi ntabwo aribo bakoreshwa muri ruhago. Yego. Nabwo bwari ubwa mbere bagiye muri gahunda za ruhago, n'abo muri ruhago bwari ubwa mbere bakoranye nabo. Ubundi muri ruhago bagira akanyenyeri kabo k'abantu bitwa Pam Cash nibo bakoresha. Biratandukanye rero hariya, kuko no kugura amatike no kugira ibiki bikabibyo. Pam Cash rero yuko ikora ibifite abantu benshi kuri stade, kuko amatike menshi anagurishwa kuri stade. Hariya rero ntago byakunze. Sisteme waba ufite tujuka buyifite, waba utayifite ukumva ko bitari buze gukunda. Abantu rero bagumanye ya mico ya football ngo reka tugende nitugerayo ubwo kugura tike byatunyuzuye, turahabona abasanzwe badufashiriza kuri stade tugurire ya matike. Yego. Jonathan, ntago imbaga yari iri i Remera kuri uyu wa gatandatu. Niba stade hajyamo 45,000, ibindi 1,000 bitari munsi ya 40,000 byumvaga ko biri buze kugura itike muri ubwo buryo. Icyo rero kiyagomba guhita kibyara ikibazo rwose. Yego. Scovia yabigarutseho, hari iyindi venoma yari hari hariya urumva. Yego. Umuhuro wa Perezida Paul Kagame n'abajyanama b'ubuzima. Y'abajyanama b'ubuzima harimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Yego. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika agira protokole ya sekirite. Ibyo twese turabizi nk'umunyarwanda. Yego. Iyo protokole rero y'umukuru w'igihugu ya sekirite
urumva bijyanye na guverinoma niza kuba izo gahunda zombi niziza kwinjiranamo niziza kwinjiranamo birumvikana ko amategeko n'amabwiriza biza gukurikizwa. Therefore stade yagombaga gufungura isaa sita isaa saba bishobora kudakunda bikagera saa munani. Yego. Ibyo nabyo kuri wa muntu wagombaga kwinjiza bya 45,000 yihaye amasaha atatu akaba asigaranye isaha imwe n'igice n'umuntu ntagarinde n'abantu. Yego. N'abantu sibyo nawe nawe urabyumva ko kubijyanye n'igihe nawe wakubwira ngo ibyo ukora mu kiganiro cy'amasaha ane gerageza ubihinire mu masaha abiri urabyumva ntago cyaba ari igitangaza kwagira ibiraranya. Yego. Ibyo cyose rero iyo bikubiyemo aho ngaho usanga mu ijambo rimwe nakubwira nti yari teste umuntu wageze hariya akaba nta kintu yizemo, yaba ari uwari waje kureba umukino, yaba ari uwari waje kumucungira umutekano, yaba ari uwari waje wagombaga kumwakira, yaba ari uwamugurishije itike, ariko by'umwihariko imyumvire yuko twajyaga twitwara kuri stade za Ruhago za hano iwacu mu Rwanda. Yego. Muri iriya nouveau modele niko shehe yayise ntago biza guhura. Twabona urwego tunenga aka kavuyo kavutse. Mu kunenga twakwiheraho twinenga, ndavuga twebwe abakunzi ba Ruhago. Yego. Twakwiheraho twinenga kubera ko ubwo niba ari stade nouveau modele n'imyumvire nouveau modele biraza kujyana. Icya kabiri kubarimo kubaka stade biragaragara ko igomba kubakwa ku buryo abaje muri stade yego bitashoboka ko igihiriri cy'abantu cyegera aho binjirizwa. Yego. Ubundi stade nini nka ziriya niko bimera, agomba kuba hariho distance hagati y'aho abantu binjirira naho bagaragariza amatike yabo. Ubundi biranoroha iyo ari itike yawe wayiguze, print your ticket cyangwa se niba uyifite muri telefone yawe, hari ibyuma cyangwa se ubwinjiriro bukoresha ubundi aho umuntu ubwe yiyinjiza. Ugafata itike yawe, itike burya ni code, itike ntabwo ari igipapuro, ni code ibiriho, code yawe ukagenda ukayisikana, ibyuma bikagukira. Abagenda ku kibuga cy'indege ubwo buryo burakoreshwa kugira ngo babyumve neza. Yego. Kubera ko traffic ari nini, uburyo bw'umuntu uje hakagira umusakira hakagira usikana tike ye, yarangiza kugira tike ye, hakagira ucunga umutekano ko ntabyo ari bwinjije muri stade, ubwo deja abo ni abantu babiri, yarangiza hakagira umwereka dore n'ibishyashya nimero yawe yaho uri bunyure naho ngaho, ubwo ubona uwa gatatu umuntu umwe kumucisha mu biganza by'abantu batanu ngo abone agiye muri stade ntabwo byashoboka ku bantu 40,000 n'ibihumbi 45 aho umuntu umwe aca mu biganza by'abantu batanu ntabwo bikunda. Ntago bikunda. Erega ni benshi 45,000 mwo kabyaramwe. 45,000 kuza guhurira muri stade imwe mu Rwanda. Tubanze tubyemere ko ari ubwambe. Yego. Rwose. Njyewe nabifataho kugira ngo ngire uwo nenga n'ibiki byari byo byose. Ntacyo bintwaye kumva ko buri umwe yarinyuzuwe ku rwego rwe. Yego. Kubera ko abanyarwanda tutarinjije rero buri umwe yize amasomo ye. Yego. Ari uwubaka yarabikeneye, ari uwakira yarabikeneye, ari ujya kureba umukino yarabikeneye, ari amakipe yarabikeneye. Twaganiraga n'abakinnyi nabo bakatubwira ibyabanyuzuye kuva muri vestiaire kugera ku bwatsi. Yego. Ari ucana amatara yarabikeneye, ari uhanagura intebe yarabikeneye, ari ugira ibiki, ari ugira buri umwe wese yarakeneye iyo test, yarakeneye uwo mwanya wo kugira ngo amenye uko bizaba bimeze. Ndetse ye ntanakubeye cy'uko nabibonye nkurikije ibyabaye ku nshuro ya mbere. Ubanza seance nk'izi zabaye muri iyi weekend, hakenerwa n'izindi nk'ebyiri cyangwa se eshatu mbere y'uko abantu bamenyera kujya kurebera umukino hariya. Okay. Ntabwo byanungura nk'ebyiri zikurikiyeho nazo bibaye hakirimo uburyo bwo gutestinga. Yego. Bagirishya Jean de Dieu, urumuyobozi wa BNB ukaba umuhanga muri sport management. Reka tugushimire ku musanzu duhaye mu kiganiro mpumeko y'iwacu cya BNB Kigali FM. Jonathan, hari ikintu kimwe nabonye ngira ngo mbwire Abanyarwanda, kuko cyuretse no muri stade n'ahandi bijya bibaho, namwe njya numva mubigarukaho. Yego. Umubano wacu twebwe abaturage ku isi yose, igihe dukeneye abaturindira umutekano. Yego. Hari ikintu gikomeye tugomba kuzirikana. Ni ikihe?
bari abavandimwe baturindira umutekano bo babanza kurinda wabo yego bakaba bawufite mwinshi bakabona uwo badusaguraho twebwe bawurinda yego biri mu nyungu zacu rero yo kubashyira muri pozisiyo yaho bumva bafite umutekano wabo n'uwo kuturindira bikaba ikibazo ku ruhande rwacu igihe wumva abashyize muri pozisiyo yaho n'umutekano wabo wabubangamiye ubwo mu rugero rw'ibyabaye hari icyabuze n'iki abafana bimenye abacunga umutekano urubuga rwiza rwo kwiha umutekano iyo abantu 300 yego bafatanye runana yego bakaririmba indirimbo ya Kitoko thank you Kagame yego hanyuma bakagira barya bagashaka kwinjirira icyarimwe imbere yabo bari bashinzwe oya mubwira uko babyitaga babyidaga twende mugabo ariko babasatiraho bari aho ngaho yego ntawe nagira inama gushyira ukurindira umutekano muri pozisiyo yaho yumva ko ahubwo wowe wagiye kurindira umutekano ufite gahunda yo kubangamira uwe ari wowe ubaye threat kuri we kuko kugira ngo aguhe umutekano wabanza kurinda uwe ni nayo masomo baheraho Marisha ntakubeshya bikubwire yego buriya ngo amasomo ya mbere ni ukubanza kurinda umutekano wabo bamara kugwiza ari mwinshi bakabona barinda uwacu aho rero ntago babiri mu nyungu z'umuntu uwo ari we wese muri gahunda iyo ariyo yose kumva ko ushinzwe kukurindira umutekano uwo wakubona amahubwo wazanye gahunda yo guhungabanya uwe aho tuba twibeshye murakoze cyane tubashimire ku musanzu muduhaye Jado urakoze cyane Jonathan yego ni twebwe ganyiro cya BNB Kigali 89.7 FM mama kazungu inka yanjye uzi ko tuzajya mu ijuru tukagusiga ukiri kwitegura ariko nawe rwose nagiye gutangiza umubyizi mu murima ko nsanga basoje kwitegura ye baba we aho kwita rwiyemeza mirimo uzi ko tuzajya tukwita rwiyemeza kwitegura oya rwose buryo uzajya utangirana umunsi wawe ibyo wifuza kandi ukeneye byose ngaho gira vuba buretse ahubwo no kunyirukansa mbanze nishyira amayinite mu gaseke kanjye n'umuhungu wacu umugura interineti n'amayinite yo guhamagaza inshuti ze Buri wese arahishiwe muri MTN irekure nshya agaseke karapfundikiye karibu wipfundurira kakunogeye yaba ari bundles ziguha amajiga menshi zihendutse pack zo guhamagara